Uyu nyakwigendera Silas wari mu kigero cy'imyaka 30 bari basanzwe bamuzi bavuga ko ngo yarasanzwe ari umujura dore ko ngo hari yashize n'iminsi mike avuye muri gereza ku munsi wejo mu masaha y'igitondo nibwo yaje gusangwa ku nzira mu kagari ka Nyamirama yashizemo umwuka ndetse iruhande rwe harunze ibigori n'ibitoki ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye aho bikekwa ko ngo yaravuye kubyiba gusa nanone ngo babashije kumubona bavuga ko nta gikomere na kimwe yarafite ku mubiri we ibyatumaga bibaza icyaba cyamwishe bikabayobera uryamye ahangaha bita majyambere Silas nubundi yarasanzwe yiba numujura avuye insinda akimara kuva insinda nabwo yarakomeje ariba ubushije yagiye kwiba kabarori agiye kwibihene bamufatirayo baramukubitamira nk'uwapfuye ubwo bene wabo bajya kumuzana noneho uyu munsi muri iri joro nge bampamagaye bati tubonye umuntu uryamye hano baguhamagaye sangahe bampamagaye nko mu masaha 10 mu rukerera nta munyerondo wampamagaye ndamubaze se uwo muntu ninde bati ni majyambere ese aharyamye akora iki bati rero dusanze afite ibintu mu mufuka yibye ariko ntabwo turamenya ahantu yaba yabyibye ahubwo rero nimukomeze mushakishe ahantu baba bibye noneho ubwo umunyerondo ahamagara kabarore muri mishenye baza kumenya aba abo bibye uwo bibye yageze hano yabibonye ibintu bye none yahise yongera ahita agenda bamwita bazira wa mishenye ubwo rero bazira yahise agenda kugeza na n'ubu ngubu kandi yari yabonye ibintu bye ntabwo ahagaze ahangaha ngo avuga ati ibintu nkomeze nkurikirana ibintu byanjye yahise yongera ahita akomeza ahita agenda ngo yari yagiye kubyiba muri mishenyi muri kabarori mu murenge wa kabarori bamusanze hano abanyerondo bambwiye ngo bumvise induru bahageze basanga umuntu aryamye ahangaha abantu rero bamukubise ntabwo yaba ari abamishenyi baba bamuzanye bakamutereka aha ntabwo tubizi baba ari abaha ngaha ntabwo mbizi kiriho ni uko yapfuye yashijemo umwuka nta bikomere afite nanjye nahageze ndanamugaragura ndanamwegura ndakanda mvuga ntihenda yaba gihumeka mpamagara n'abantu b'abakecuru bakuze ntihenda mwe nimundebere bati umuntu yarangije bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeza bavuga ko ubujura bubazengereje ariko nanone ngo hari hashize iminsi bafite agahenge abajura basa nk'abagabanyutse abajura bo bateye n'ubwoba kubera ko nta nubwo biba n'ibintu bigaragara ni abajura barara mu ntoki ubu nta muntu ukibasha kubona igitoki ngo azavuge ngo nzagitema cyakomeye ujya kugera ugasanga ni imibyari gusa ni imitumba ihagaze ibigori urabona nk'uriya yarikoreye ibigori buriya yiba yarabivanye mu murima yabivanye mu nzu ntabwo wamenya biba n'ibintu bidashingwa irebye reba nka buriya harimo amasahani amasafuriya utajyana no ku isoko ngo ubone amafaranga ni benshi wagira ngo ni umushinga bikoreye aba bajura muri aka gace bameze nabi rwose baratuzengereje kuba usohotse gakeya wasohoka gakeya inzu barayipfumura nimuhuru ufite igare ryawe ufite telefoni yawe barayikwambura nujya gutanga amakuru bakamenya ko watanga amakuru baraguhiga bagukuremo umwuka nanjye ubwanjye byigeze no kumbaho ngo mane kugira gute ni nko ruswa nabahawe amafaranga nimuceho mwigendere kumugira gute mpama amahoro ni ibyabaye ku mugaragaro rero abajura rwose muri agace bari batuzengereje usibye ko muri iminsi bari babagabanyije gusa nk'abo bundi baratuzengereje umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitoki Rugenga Manzi Steven yongeye kwibutsa abaturage ko nta muturage ufite ububasha bwo kuba yakwihanira ndetse anatangaza ko iperereza rikomeje ngo hamenyekane icyaba cyateye urupfu rwa nyakwigendera gusubu nubwo twasanze umuntu yashizemo umwuka bavuga yuko yibye kandi n'ibyo bavuga ko yibye biba bimuri iruhande ariko ntituramenya ngo ese yishwe no gukubitwa ese yishwe n'uburwayi yari asanganywe gusa amakuru yandi twamenye ni uko amaze ukwezi afunguye insinda nanone ku cyaha cy'ubujura kuvuga ngo asanzwe yiba ariko kuri iyi nshuro ntabwo tuzi ngo byagenze bite ariko ubwo ni amakuru turimo kugenda dukusanya gusa nasoza ndongera nsabe abaturage turabasabye turabingenze birinde icyo ari cyo cyose cyatuma bihanira mu gihe waba ufashe umuntu gukora ikosa nibwo ataba ari umujura ari uwundi ahubwo kubera ko igihugu cyashyizeho amategeko n'ubuyobozi twegera ubuyobozi hanyuma nibyanga twitabaza amategeko kandi amategeko atanga ubutabera
Umurambo wa nyakwigendera wahise woherezwa ku bitaro bya Kiziguro ngo ubashe kuba wapimwa hamenyekane icyaba cyateye urupfu rwe nyirizina, mu gihe inzego zitandukanye zibishinzwe zari zatangiye gukora iperereza mu baturage by'umwihariko batuye muri aka gace. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Abasura kibeho ku butaka butagatifu ahani mu karere ka Nyaruguru, uko bukeye n'uko bwije bagenda biyongera. By'umwihariko abayobozi ba radio za Mariya muri Afrika ndetse n'abagize ubutegetsi z'aya maradiyo muri Afrika ndetse no ku mugabane w'Uburayi, mu nama yabo ngaruka mwaka basuye Kibeho, ubutaka butagatifu bukunze gusurwa na benshi kubera amabonekerwa ya Kibeho. Amabonekerwa ya Kibeho yakunze gukomeza kumenyekanisha u Rwanda. Padiri Desire Bileha uturuka mu gihugu cy'abaturanyi cy'i Burundi waje muri uruzinduko agana na BTN TV avuga ko ngo kuba Bikira Mariya yarabonekeye I Kibeho ngo byabaye amahire kuri Afrika, ibituma hafi isi yose ikunze kuza gusura ubutaka butagatifu bwa Kibeho, cyane cyane bimwe mu bihugu byo muri Afrika. Avuga ko ngo Bikira Mariya yagenda ibihugu bitandukanye, ariko akavuga ko ngo kuba yarabonekeye ku butaka butagatifu bwa Kibeho ngari ishema ryo kwiratwa nk'abanyafurika, ayo mpamvu bakunze gukora uruzinduko rwabo basura aka karere ka Nyaruguru kuri ubu butaka butagatifu. Bikira Mariya buryo ntiyagendeye u Rwanda gusa, yagendeye Afrika yose, yagendeye isi yose, mugabo amenera ngahe Kibeho. Icyo gituma natwagize tuti ko yamanutse akazi wacu azananye hano Kibeho, reka natwe tuvi wacu tuze kwakira ubutumwa bwiwe hano Kibeho. Exactement, sur Radio Maria France, nous sommes déjà connectés tous les matins. Nibyo koko Radio Maria mu Faransa buri wa kabiri tuyihuza na Radio ya Kibeho, aho twifatanya mu ishapure y'ububabare. Nibyo dufite aho duhurira n'iyi kiliziya ya Kibeho. Uko gufatanya kenshi biraduhuza mu masengesho yo mu mwuka, ni nabyo bituma bakurikira Radio mu Faransa bakurikirana ibibera I Kibeho. Cyane kinakurikirwa n'abantu batari bake bakomoka muri Afrika. Kibeho rwose igenda imenyekana kuri Radio Mariya mu Bufaransa. Ni n'ishema kuri njye kuba ntanga uyu musanzu wanjye. Agaruka ku mwihariko w'inteko rusange yabaye muri uyu mwaka 2023, Kayihura Jean Paul ni umwe mu bayobozi ba Radio Mariya ku isi, avuga ko ngo kugira ngo inama ihurizwe muri aka karere ka Nyaruguru kuri ubu butaka butagatifu bwa Kibeho ari ukumenyekanisha u Rwanda, cyane cyane amabonekerwa Bikira Mariya yabereye muri aka karere. Avuga ko ngo basubiye mu bihugu byabo bagira umwanya wo kwisobanurira abandi bakamenya amateka yibonekerwa rya Bikira Mariya w'I Kibeho. Ibituma nabo ngo bahita bifuza gusura ubu butaka butagatifu bwa Kibeho bwabonekeyeho aya mabonekerwa. Kuko rero baza mu rugendo nyo bakabana hano Kibeho, yo bahageze biga ndetse na mu buryo bwimbitse message ubutumwa Bikira Mariya yatangiye hano Kibeho, basubiri wabo bakabishyira mu biganiro bita muri Radio Mariya. Mu magambo make bituma abo baturage bagenda bamenya Kibeho, hakazamo inyungu rero ko baza mu rugendo nyoboka mana. Hano mwabonye ko harimo Abanyaburayi, harimo umupadiri wa Radio Mariya mu Bufaransa, harimo umupadiri wa Radio Mariya yo mu Bwongereza, harimo n'umurayiki waturutse mu gihugu cy'Ubutaliyani. Nkaba nizera yuko uko imyaka izagenda iza, mbese uko Abanyafurika, Abanyaburayi, Abanyamerika n'abatuye muri Aziya bazagenda bamenya Kibeho binyuze mu muyoboro wa Radio Mariya, niko bazajya bagera n'inyota yo kuza mu ngendo nyobokamana hano I Kibeho. Bari bari kumwe na bamwe mu baturutse mu bihugu by'I Burayi bitabiye inteko rusange ihuza abayobozi ba Radio Mariya zo muri Afrika. Bari bari kumwe na bamwe baturutse ku bihugu by'I Burayi bitabiye inteko rusange, bose hamwe ni 69, bakaba bakomoka mu bihugu bitandukanye bigera kuri 2026. Aba bayobozi b'aya maradiyo Mariya muri Afrika banakurikiranye misa yahise ikomereza muri kiliziya ya Kibeho. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha nindi ku butaka butagatifu bwa Kibeho, ndi mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo. Hafi y'umujyi wa Rubavu mu murenge wa Rugerero, iyo uhageze uhasanga imodoka nini zitwaye imizigo myinshi. Inyinshi
zaturutse mu bihugu bya Kenya, Uganda na Tanzania. Iyo bajeje abashoferi bavuga ko bahamaze iminsi iri hejuru y'itatu kuzamura, bavuga ko hari ikibazo cyo gupakurura imizigo bibagora bitewe nuko hari umuvundo w'imodoka nyinshi. Nitubona udushyira imitwaro kubera ko ntabubiko, ahubwo bidusaba ko uwo tuzaniye umuzigo abone indi modoka akawupakururiramo. Nicyo kibazo dufite, habonetse ububiko bwinshi ibyadufasha. Bavuga ko bahura n'igihombo kubera kumara iminsi itateganyijwe. Nubwo mu Rwanda hari umutekano, ariko ntibabyizera ijana ku ijana. Kenshi ngo baba batera akajisho ku mizigo yabo kugira ngo badaterwa n'abajura. Iki ngo ni ikibazo kibahangayikishije. Ibi bidutera igihombo kubera ubwirinzi bw'imitwaro. Turara tudasinziriye kuko dusinzira gake. Cyakora u Rwanda si kimwe n'ibihugu bituranye, umutekano uraboneka. Turasaba nyakubahwa w'u Rwanda kongera ububiko bw'aho tubika imitwaro. Iki kibazo cyakemu ahaduhura n'ikibazo, kujya ku bwiherero n'ikibazo, kubona amazi nabyo n'ikibazo. Aha hatandukanye na Rusizi kuko hari ububiko, tugerayo ako kanya tugahita dupakurura tugasubirayo. Unakuta unashikwa na tumbo la nataka kwenda kujisaidia choo amna, unakuta unakaa siku tatu hujaoga kwenda kuomba, wengine anakuruhusu, wengine anakuambia hakuna. Oje changamoto nakutana nazo za kutosha sometime una amakamyo atwara imizigo yabaye menshi mu karere ka Rubavu kubera umupaka w'Bunagana wifashishwaga na Republika ya Demokarasi ya Kongo wafashwe n'umutwe wa M23. Guverinema ya Kongo ikabitemera igicuruzwa cyose icyaturuka kuri uyu mupaka kinyuze mu birindiro by'uyu mutwe. Umuyobozi w'ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue mu ntara y'Uburengerazuba, Francis Musirikari, avuga ko aya makamyo yabaye menshi, gusa ngo bari gushaka umuti urambye waho bajya bayaparika kufatanya n'akarere ka Rubavu ndetse no kubaha serivisi zihuta. Ubwo rero akarere nako kafashe ingamba yo gushaka handi zajya zibanza kuba ziparitse zikajya zihava zihuta bidateje umuvundo ku mupaka. Ubu rero arahantu rero ku ruhande rw'ariri ya shuri bita Nyemeramihigo. Nyemeramihigo hafi aho barira handi wa muhanda uturuka mu Rugeye ukagenda wa kaburimbo ugana za Rubavu Rubavu harya ruguru umwe witorora. Ndabona ahandi bari bapropoje babona ahantu hanini naho bakatunganya. Ntabwo wenda ari ibintu bizamara igihe, gusa nuko tuba twaze gutanga serivisi iri mu kajagari ugasanga abantu baratinda basubika n'abari kumwe. Kandi mu by'ukuri uwarangije kuba yakemuye ibye yakagombye kuba abona inzira agahita agatambuka akagenda. Imizigo myinshi izi modoka zizana ijya muri Republika ya Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Goma yabanje kubikwa mu bubiko bwo mu Rwanda nk'uko biba byifujwe na banyirayo. Imodoka twasanze mu murenge wa Rugerero zageraga kuri 40, mu gihe mu minsi ishize zageraga kuri 60 ku munsi. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.